banjye aho mwaba muherereye hose mu bihugu bigiye bitandukanye, by'umwihariko abantu bari ku mugabane wa Europe, abantu bari ku mugabane wa Afurika ariko no muri Amerika ntago musigaye. Nabasuhuje mwese aho muherereye, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Twari tumenyeranye tuganira, mbazaniye ubutumwa hano kuri Mama Chance Official turebana, ariko uyu mwaka wa 2026 ntago ariko bimeze. Muzihangana, tuzajya tubana mu buryo bwo kumva ijwi, ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana, kandi kumvira Imana biruta ibitambo. Njyewe Mama Chance niyemeje kumvira Imana. Uyu mwaka rero muzihangana kutabona Mama Chance, ntuzajya unkumbura, uzajya umanuka hasi aho ngaho nyine ugende twirebanire, ariko 2026 rwose ni ukunyihanganira, ni uko bimeze. Nkongera nkijistifia ku banyamakuru, bamwe bararakaye abandi barabyakira, kutongera wenda se kubana nk'uko babitekerezaga. Ndabyibuka 2026 itangira, hari abari bazi nyine ngo turahita dutangirana umwaka. Ibibazo byari byinshi cyane kubw'akavideo kasirikiriye aho ku mbuga nkoranyambaga. Abantu uti Mama Chance yasaze nyabyo, uti ngaka akavideo twamwiboneye mu muhanda yasaze. Mana we, kuri Mama Chance Official abantu bakahita birukanka bakaza kureba, ati basi reka tujye kureba ko hari, mwaza mugasanga simpari, tuzika ari byo koko no kuri Mama Chance Official ataheruka yasaze. Mana we, nukuri nago nasaze, ndi muzima. Gusa hari ikigero umuntu ageramo cya mwuka wera, bitewe n'uburyo Imana iri kumuyoboramo ikoresheje umwuka wera. Mu bantu bakunda kuyoborwa n'umubiri cyane ugahinduka nk'umusazi. Dufite abantu bakorana na mwuka wera, nibyo koko, ariko bakunda kuyoborwa n'umubiri cyane. Umubiri ukunda kubayobora. Abo bantu rero hari ibikorwa ushobora gukoreshwa na mwuka wera bakakwita umusazi, kandi rwose nta nicyo bitwaye. Njyewe kubera ko ndi umwe mu bantu bihaye Imana, ikintu cyose rubanda bazavuga ntacyo kizantwara. Ibyo bankorera ibyo ari byo byose nta gishya, nta gitunguranye. N'umwami Yesu barabimukoreye. Ngaho abavuga ngo uri umukozi wa Satani, ngaho abavuga ngo ndi umusazi, ibintu ni byinshi, ariko ibyo byose nta na kimwe nitayeho. Icyo nitayeho nuko ese mwuka wera namwumviye. Abandi ati sosi mwuka wera nta majwi uba wumvishe. Okay, nta kibazo rwose. Nuramuka ubonye natanye, aho kugira ngo ukomeze uwo murongo wo kujya kunsebya, niba ko kuri mu nzira ijya mu ijuru, iri mu rukundo rw'abana b'Imana, kandi urukundo rutubwira ngo kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Nsengera nanjye nze muri uwo murongo mwiza nawe urimo, aho kunsebya, kuko iyo ntebe wicaraho unsebya, nizere ko nawe uzayicaraho wisebya. Rero niba ko kuri mu rukundo rw'abana b'Imana, ngaho nsengera rwose. Njyewe narabyemeye. Abakunzi banjye rero bo kuri Mama Chance Official, bamwe bararize abandi bagahinda karabica. Oya, mwirira rwose, nta cyabaye, mwigira agahinda. Njya nkunda kubabwira nti ikirere cya kabiri cy'ubwami satanike niho hibera nyine ibyo bintu by'amarira, niho haba ibyo bintu by'uduhinda, niho haba ibintu byo gusebanya, niho haba ibintu byo gutarangana. Ugasanga umuntu rwose aranga undi ntacyo bapfa. Nibyo byibera mu bwami satanike. Pasiteri nagusuhuje, pasiteri i Butare rwose, ntabwo ushaka kuvuga amazina yanyu, gusa mvuze i Butare wamaze kwiyumva. Nagusuhuje pasita. Nibyo koko, reka nongere mvuge kuri kano kantu. Igihe nisangaga nababwiye ririya jambo nyine ngo umuzimu,
abarokore bakanuka bakantera amabuye bagacyaha ati twebwe ducyaha abazimu. Nkaza kuri Mama Chance official hano ntinyamuneka si uko ndi umuzimu, ahubwo ndi guhanura. Nahanuraga ibiri kuba mu by'ukuri tubwizanyije ukuri baroko. Koko niba uri umugenzi ujya mu ijuru, tukaba dufatikanyije urugendo rujya mu ijuru, ubwo iyo wirirwa usharinga inkuru zisebanya, ukirirwa wicaye, reka njye nirengeho Mama Chance, ukirirwa wicaye ku bantu bataramiye, runaka byagenze gutya, runaka byagenze gutya, warangiza ku cyumweru ukitora ugafata isakoshi na Bibiliya ati ngiye mu materaniro rwose, ukadiyakona abakristo, reka protokole sinakubwira, reka muri korari isukuramya, muri hoshputimu, muri korari ukaririmba, reka muri komite nyobozi rwose ukicaramo ngo uyo uri umukristo mwiza. Ariko Mana ni ukuri Imana ijya ibababarira, ijya ibagirira imbabazi kuko nizo zibakwiriye. Ubu rero aho nibereye aha ndumva nuzuye imbabazi nyinshi ntazi aho ziva, ariko zirava mu ijuru ku Mana yacu, kuko Imana yacu ni nyembabazi, Imana yacu ni nyempuhwe, Imana yacu ni urukundo. Udafite imbabazi muri wowe, ntugire impuhwe, ntugire urukundo, ntaho uhuriye n'Imana. Nushaka uba uri pasiteri uyoboye urusengero rugari cyane rurimo abantu benshi, nushaka uba uri apotre runaka, nushaka ube warashinze insengero hirya no hino, nushaka uba uhanura ibiti n'amabuye, ubwira imisozi ngo yimuke yongere ijya ahandi, udafite urukundo, impuhwe n'imbabazi, nta sano ufitanye n'Imana. Isano dufitanye n'Imana ni urukundo, ni imbabazi, ni impuhwe. Ikizakubwira akantu gato kaguhuza n'Imana ni impuhwe, ni urukundo, ni imbabazi. Rero ngo Umwami Yesu yababariye abamwanga, yababariye abamwica, ati data ntibazi icyo bakora. Nawe wirirwa gusharinga ngo yasaze, muzi ko yasaze? Ni ukuri ntago wari uzi ibyo uri gukora, ntago wari ubizi. N'abagiye mumpimbira inkuru, abandi mukavuga ati dore nguwe ibyo ari kuvuga kandi mumbeshyera mwese, narababariye. 2026 ni ukuri nta muntu n'umwe mfitanye nawe ikibazo. Rwose twibanire mu mahoro, abo dufatikanyije urugendo rujya mu ijuru dukomeze twigire mu ijuru, namwe mwerekeza muri Gehinomo nta kibazo mfitanye namwe, icyo nicyo cyerekezo cyanyu. kandi aho kuri Mama Chance official rwose naho murahari. Hari umukobwa umwe yigeze yambwira mu gihe cyashize 2025, nari ndi mu gihe kigoye cy'ubutumwa bwerekeza cyane mu ndaya, abantu bakomerekeye mu buraya, bashakira ubuzima mu buraya, bisanze mu buraya. Yego, noneho arambwira ati nge nkunda Yesu, ariko gukora ibyo ashaka byarananiye. Abo rero nabo turi kumwe kuri Mama Chance official. Birashoboka ko waba ukunda ariko ibikorwa by'urukundo bikakunanira, birashoboka ko waba ukora ibikorwa by'urukundo ariko gukunda bikakunanira. Ibyo ushobora kubimbaza ati bishoboka gute ko waba ukunda ntukora ibikorwa by'urukundo, cyangwa se gute wakora ibikorwa by'urukundo ntukundi? Birakunda cyane, kuko urukundo rwigabanya mu duce dutanu. Habonekamo urukundo rwikunda, hakabonekamo urukundo rwitanga, hakabonekamo urukundo rwica, arirwo rwabonetse muri Edeni igihe Imana yavugaga ngo no gupfa muzapfa. Yari ibonye iherezo ry'umuntu, kubaho k'umuntu ari kubi cyane, ishyiraho iherezo ryo gupfa. Urwo narwo ni urukundo. Hariho n'urukundo rwa gishuti, n'udukundo tugiye dutandukanye, ntabwo ushaka kutwinjiramo, si byo byanzanye. Yego rero wowe turi kumwe kuri Mama Chance official, icyambere cyangenzaga ni ukuguha ihumure. Humura rwose, ndacyari muzima, sindi umusazi, ndacyari wa wundi mwasenganye, ndacyari wa wundi mwatereranye umusozi mukashyira Imana ibibazo, ndacyari wa wundi mwabanye mu cyumba cy'amasengesho, ndacyari wa wundi mwegeraga Imana ku munsi w'abagore, ndacyari wa wundi wajyaga mubana nyine mu buryo bugiye butandukanye bwo kugendana n'Imana. Nta cyabaye, nta cyahindutse, ndacyakomeje urugendo rujya mu ijuru. Cyo koza ibihe bijya bihinduka, abantu bakaduhinduka, umuntu akaba yarazaga kugana ati ndagukunda rwose Mama Chance, ukagira ngo koko aragukunda kandi ahubwo akunze
icyo agushakaho. Uwo muntu rero iyo cya kintu agushaka atakikibona biroroshye cyane kuba yakwanga. Buriya urukundo abantu bakunda kurubeshyanya. Urukundo ntago rugira aho rurangira ngo wumve wanze umuntu. Haba mu byiza no mu bibi urakomeza ukakunda umuntu, ahubwo ikintu kiba cyabayeho ni ugufana, ugasanga umuntu ni umufana, cyangwa se ugasanga umuntu afite ibintu agushakaho akaza yihishe mu kinyoma. Ari cyo kintu Satani akunda gukora. Satani ajya yiyambika ukwera kw'Imana, ajya yiyambika ishusho yo kwera akabeshya. Rero ndagira ngo nkutangarize, niba uzi yuko hari ahantu ujya ugera ugakunda umuntu, ahandi ukagera ukamwanga, ntabwo wigeze umukunda, ahubwo hari byatumye umubeshya urwo rukundo. Ikindi, tukiri muri iryo humure, hari abantu bagiye bitora se, cyangwa reka mvuge bagiye bafata umwanya akavuga ati siko turi kumva bavuga ngo yarasaze, bari kuvuga ngo bakerekana n'akavideo ngo yasaze neza bya nyabyo. Turi no kumva abantu bavuga ngo bamujyanye Indera, reka tujye Indera tujye kumusura. Bantu mwafashe impamba zanyu, abandi mugafata umwanya wanyu ngo mukajya kunsura ngo Indera ngo niho bashyize ngo narasaze. Ni ukuri ndabashimiye kubw'icyo kintu mwakoze, ariko njye ntago nigeze njya Indera mu kigo cy'abasazi. Hariya hajya abasazi basarishijwe nyine n'ibindi bintu bitandukanye. Rero ntago hari hajya abasazi basarishijwe na Mwuka Wera, reka mbivuge gutyo. Kandi buriya rwose umuntu witoye agafata uwo mwanya akagenda, ndamushimira nawe by'umwihariko. Urumva ko iyo biza kuba nyabyo wari kubunyeretse urukundo, ntabwo wari kuba uri muri ba bandi bavuga gusa batabana n'umuntu no mu bibazo. Ariko rwose humura, wagezeyo baraguhakanira ko ntahari, ariko wari wafashe umwanya wawe. Narumvishe ngo abapapa, abamama, hari n'abakobwa bagiyeyo n'abasore. Urwo rugendo rwanyu mukageraho bakabahakanira, rwose ndabashimiye, muracyafite urukundo. Abandi by'umwihariko mwagiye mumpamagara, ngo mwagiye kunsura Mukambura, ntago nigeze njyayo. Abagiye bampamagara kuri telefone Mukambura, ntago biri gukunda kwitaba telefone, ariko iyo unyandikiye message ndayibona nkagusubiza yego. Mwese rero muri rusange abagiye bajya muri komenti zanyu bakazisiba, mukajya ahandi bagasiba, mwese muri rusange twagiye tubana muri runo rugamba rutoroshye, twagiye tubana muri zino ntambara zitoroshye. Mwese ndabashimiye, buri muntu ku ruhande rwe ndamushimiye. Muze rero twikomereze, twigire mu ijuru, tubabarire, dukundane, dushire ibintu by'imibabaro, dushire ibintu by'amarira, twigendere mu ijuru, tujye kwibanira n'umwami wacu Yesu Kristo. Mana yacu nishimwe, Mana yacu nihimbazwe. Mbere yuko nkomeza, ntago nje gutanga ihumure gusa, hari n'ubutumwa mbazaniye. Reka mbanze some ijambo ry'Imana. Turasoma mu Gutegeka kwa 2 igice ni 31. Titire y'iryo jambo iravuga ngo Mose asezera ku batambyi no kuri Yosuwa. Ese ndageje gusezera mwuka agira Imana mwe. Rero mwihangane ko ndi kwisekera, nje nta kibazo mfite. Ikibazo nagira ni kimwe, nuko naba ndi kure y'Imana, ariko Imana iri hafi yanjye, mba numva rwose niturije ndamahoro. Turasoma rero icyo gice cya 31, turahera ku murongo wa 7. Ngo Mose ahamagara Yosuwa, amubwirira imbere y'Abisiraheli bose ati, komera ushikame, kuko uzajyana n'aba bantu mu gihugu Uwiteka yarahiye basekuruza ko azabaha, nawe uzakibahesha ho gakondo. Uwiteka ubwe azakujya imbere, azabana nawe,
azabana nawe, ntazagusiga, ntazaguhana, ntutinye, ntukuke umutima. Imana yacu ni ishimwe. Banyandikiraga bakambwira ati ko kuri Mama Chance official wabuze, byagenze bite? Ngira ngo mwihumure, mwabyumvishe ikibazo mwari mufite, mwumvishe ko nta gihari. Icya kabiri, imirimo aba ari myinshi, ntabwo umurimo Imana yampaye ari ukuza kuri Mama Chance official gusa, cyangwa se ko duhurira mu rubavu rwa Yesu mu rusengero Imana yatwihereye, aho duhereza Imana umwanya, cyangwa se aho mwagiye mumbona. Tuba dufite indi mirimo y'Imana myinshi rwose, umunsi ku munsi cyangwa isaha ku isaha, cyangwa se mu gihe Imana yateguye tuba dufite n'indi mirimo. Kandi ndagira ngo mbabwire, ku mbuga nkoranyambaga ahangaha duhurira, ntabwo dupfa kuhaza gutyo uko twishakiye se cyangwa uko abantu babishaka. Turareka Mwuka Wera akabanza akatubwira. Ntabwo twiha amabwiriza, ahubwo aratubwira. Dore ko nakunze no kubabwira nti iki ni ikibaya cy'ubwami satanike. Imbuga nkoranyambaga zafashwe n'ubwami satanike. Nubwo tuhakorera turi abakozi b'Imana bagiye batandukanye, mu mpano zigiye zitandukanye cyangwa mu mihamagaro itandukanye, ni kwa kundi nyine turi mu isezerano ko aho tuzagera hose Imana izahahindura hacu. Ariko ni ibintu bihari mu isi y'umwuka. Imbuga nkoranyambaga ni mu bwami, ni mu kibaya cyafashwe n'ubwami satanike. Ariko kubera ko satani ari inzererezi, ntagira ubuturo, kereka umuntu wemeye ko amuturamo. Baraturana rwose, bakibanira, barakorana. Twebwe rero abihaye Imana bari kujya mu ijuru, tuhakorera tubizi. Ni mu mudugudu w'irimbukiro. Yego, ni mu mudugudu w'irimbukiro. Niyo mpamvu abarokore mugomba kuba maso. Uyu mudugudu w'irimbukiro, Imana yakubwira ngo hunga uwuvemo, ukomeze urugendo rwaho ikwerekeje, ukafata ikindi cyerekezo. Iyo uhagumye rero, iryo rimbukiro ushobora kurigwamo. Kandi turabizi abantu benshi barahaguye, abahanuzi barahashiriye, abapasiteri barahashiriye. Reka views zabaye views, subscribe zabaye subscribe, ibihembo bya YouTube byabaye ibihembo bya YouTube. Jewe mfite amakuru, kugira ngo YouTube iguhembe hari ibintu ugomba gukora. Ibi bintu iyo utabikoze nta bihembo byabo ubona. Noneho hari uburyo abarokore babikoramo, mu buryo bwo kwera kw'Imana, ku buryo udashobora kurabukwa, ku buryo udashobora kubibona. Ariko se muroko, mu by'ukuri urabizi neza ko wavuganye n'Imana, ifite uburyo yakubwiye ahantu igushaka n'ibyo igukeneyemo. Ariko ngo kubera ko wumvishe ngo YouTube irahemba, reka waratandukiriye, ngo kubera ko uri umuvugabutumwa w'icyamamare, ngo nawe nyine ngo bigomba kugenda ukuntu, ngo YouTube igomba kuguhemba, ngo kubera ko uri umuhanuzi w'icyamamare. Ubundi ibyo bintu mwabikuye? Abadakorera ku mbuga nkoranyambaga ntago babayeho. Abadahembwa na YouTube ntago babayeho. Nzabaho ukuri, nimushake mwese muzanyange. Igikuru nuko mfite Yesu wanjye wankunze. Yesu arankunze, kandi abe arabazi nabo baramuzi. Nta rwango bagira. Iyo ukuri kuje barakumva, n'ikinyoma kije baracyumva. Reka sinakubwira warashishikaye ngo YouTube abadatunzwe nayo ntibabayeho. Reka mbabwire, ni ahangaha turi. Mujye mubimenya ko ari mu mudugudu w'irimbukiro. Mwirinde, nimutirinda murasigaye, umugeni aratashye. Ubwo bwari ubutumwa bwa mbere. Ubundi butumwa bwa kabiri, Mwuka w'Imana yabantumyeho, arambwira ngo ikintu kiri gutuma barokore bahorana icyaka, bari kugotomera ibyaha nk'abagotomera amazi, nk'uko bajyaga bagotomera amazi y'ubugingo kera. Ubu byararangiye, ahubwo basigaye bigotomerera ibyaha. Nta kindi kiri kubibatera, mwatewe n'umwuka wo kutanyurwa. Umwuka wo kutanyurwa watatse abarokore ku rwego ruri hejuru. Abari ku gipimo cya 50%, abari kuri 60%, abari kuri 70%, abari kuri 80%, abari kuri 90%. Noneho
hari n'abageze 100%. abo bo rwose umva bararangiye ntibacyumva, amatwi bayashyizemo ibiti. umwuka wo kutanyurwa wafashe umwanya munini mu bakristo, ufite intebe yagutse, ufite ibyicaro bikomeye, ufite power, uri kudukoresha ibyaha bidasanzwe. umwuka wo kutanyurwa Mwuka Wera yawumpishuriyeho mu gicuku cya 8 z'ijoro, ambwira ukuntu ngo abantu bari kwibaza impamvu ingo zisenyuka cyane. ntabwo urugo rusenyuka mu buryo bw'uko rwubatswe, ahubwo urugo rusenyukira mu iteretana ry'abasore n'abakobwa, mu ntego abasore baba bafite n'intego abakobwa baba bafite mu kujya kubaka ingo. ntago ubu butunzi muri kwirukanka inyuma, muri gukoreramo ibyaha bidasanzwe, murimo muricana, murimo muragambanirana, murimo murasebanya, murimo muribana, nta kindi kiri kubitera, ni umwuka wo kutanyurwa. ababyeyi mwataye inshingano zo kurera abana banyu, mwaba mama mwataye inshingano zo kwita ku bagabo banyu, abagabo mwataye inshingano zo gukunda abagore banyu. kubera iki? kubera umwuka wo kutanyurwa. impamvu urubyiruko rw'u Rwanda rworetswe n'ibyaha byinshi, byarabarenze, biragenda birabasindisha, murarangira. ubu ngubu mu isi y'umwuka igihugu cy'u Rwanda gifite ikibazo gikomeye, urubyiruko rw'ahazaza nta ruhari. nta kindi kiri kubitera, ni umwuka wo kutanyurwa. iki giti twateye twarangiza tukakivomerera, kukirandura bizatugora. mushatse buri wese yafata ishoka ye, abandi mugafata imihoro, abashoboye mugatema amashami, abandi mugafata amashoka, mukarandura kino giti, kubera ko cyaragaye cyane, cyoretse abakristo benshi. ubwo nibwo butumwa Imana yampaye ngo mbazanire. niko mwababyeyi mwe murazi ko urubyiruko ruri kwangirika kubera iki? ngo nintakora cyane, ngo nkore ngo amasaha menshi cyane, ngo dore ngo isi iradusize, ngo umuvuduko ni mwinshi cyane, ngo nzakena. ninde wakubwiye ko kwima abana bawe umwanya, kwima umugabo wawe umwanya, kwima umugore wawe umwanya ari byo bizatuma ukena mama? ari byo bizatuma wataye inshingano zawe? reka ibintu byaracitse. habaye icy'ubundi? ni igiki cyabaye? kuki mutizera Imana? kora amasaha yawe wagenewe gukora, amasaha yo kuruhuka nayo uruhuke. Imana nta kizayibuza kuguha umugisha wayo, uzawukorera mu mugisha. hari amahirwe umuntu wese yagenewe, ikibazo ni uko utakora. nicyo kibazo gihari, ahubwo murimo murakora amasaha arengereye, ibintu byinshi bigapfa kubera kutanyurwa. Mwuka w'Imana yabantumyeho ngo nze mbabwire 2026 muri uku kwezi kwa 2 niho mama shase mpanuye ubuhanuzi. ibintu byose nta handi biri gupfira mu mwuka wo kutanyurwa. ariko ngo Imana iravugana natwe ngo ntidutinye kandi dukomere kandi dushikame. igihugu cy'amasezerano izakitugezamo. ninde wakubwiye ko igihugu cy'amasezerano uzakigezwamo no kutanyurwa mama? ninde wakubwiye ko igihugu cy'amasezerano uzakigezwamo no kutanyurwa papa? ninde wakubwiye ko igihugu cy'amasezerano uzakigezwamo no kutanyurwa musore mukobwa? ubusambanyi muri gukorera mu isi yo mwuka no mu nsengero ni umwuka wo kutanyurwa. ibinyoma mwirirwamo no guteka imitwe, n'ibyo byose, ibyo byaha byose biri guhamagarwa n'umwuka wo kutanyurwa. umwuka wo kutanyurwa wahamagaye ibintu byinshi mu rusengero, wahamagaye ibyaha byinshi. muraririmba ntimugitinya gusambana, muradiyakona ntimugitinya gusambana, murayobora ntimugitinya gusambana. noneho ubusambanyi bwo mu isi y'umwuka bwarenze Imana. Imana irababaye ku rwego rukomeye. murimo muricana, murimo muragambanirana. ye baba we, Imana yo mu ijuru yabwiye ngo irajije gusura umuntu wese ku giti cye. ni byiza muri kumwe muri korari muri benshi,
ariko niza kubasura izaza ku giti cyawe, wa mukobwa we, wa mupapa, wa musore, wa mumama we, izakwisura irebe uko uhagaze aho muri korari, aho utaha, aho mu kazi. Nta gutinya. Abarokore ko twatinyaga ibyaha, habaye iki? Byagenze gute? Ni igiki cyabaye gituma utagitinya icyaha? Warangiza ngo uraririmba ibiki? Urasenga usenga ibiki? Ko ibyo byose bitarenga ikirere cya kabiri. Hari bariyeri itangira abantu. Iyo udafite icyangombwa cy'uko uriho amaraso y'umwana w'intama w'Imana, ntushobora kuharenga icyo waba uri cyo cyose. Ubutumwa rero narinzanye bwari ubwo, ntago ndi butinde. Ngewe mfite agahe gato hano kuri Mama Chance Official, rwose nkurikije ibintu byinshi ndi kuva mu kabera ari kumbwira, twamarana n'isaha yose, ariko turamarana igihe niki. Nagira mbibwirire ngo gahunda nta yindi ni ukwihana, gahunda nta yindi ni ukwisuzuma tukininira, twarangiza tugasaba Imana imbabazi, tukayisaba imbaraga zo guhindukira tukava mu bibi. Kandi nitumara kuva mu bibi, Imana iraduha imbaraga zo kongera kuba abakristo nyabo. Reka mbasezere senga rino sengesho, ubundi tuzasubira ubutaha. Nyuma yuko maze gusenga ntago ngaruka. Bye bye, shalom. Uwiteka Mana yacu, Mana y'imbabazi n'impuhwe n'urukundo, Imana irebera hose icyarimwe itagira hihishwa, ducishijwe bugufi no kugushimira. Warakoze kubana natwe mu bihe byatambutse n'ibya none. Warakoze Yesu, waragize neza. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Waturindishije ubuntu bwawe, waturindishije urukundo rwawe, waturindishije imbabazi zawe, uturindira mu buntu bwawe, uturindira mu gakiza kawe. Warakoze Yesu, wagize neza. Muri aka kanya duciye bugufi kubwihishurirwa Data ngo ry'ibiri gukorerwa mu gakiza, Mwami Imana, ry'umwuka mubi wo kutanyurwa. Uhamagara ibyaha byinshi, mwuka satanike watwinjiriye, wateye abarokore. Uwo mwuka waje uri gutera abantu gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka by'indengakamere. Ibyaha biragwiriye, ibicumuro bibaye byinshi, ingeso mbi, Mwami Imana, amafuti, ibyo byose bihagarariwe n'ibyaha, Mwami Imana, by'indengakamere, ibyaha by'inyongobezabugingo biri guhamagarwa n'uwo mwuka wo kutanyurwa. Mwami Imana, nciye bugufi kubw'abantu bawe. Gira imbabazi Yesu, gira impuhwe kuwemeye kumeneka umutima agasohora ibyo byose. Nugira imbabazi, nugira impuhwe, ndetse n'abinangiye kwa kuboko kwawe kwiza ujye urambura ibiremwa byose bikabaho. Ko kuboko kurambure ngo nibura habonekamo bakeya wadukiriza igihugu Mwami Imana cy'isoko y'agakiza. Yesu Kristo, hirya no hino aho ubwoko bwawe buri, nyemerera ugira imbabazi nyinshi cyane. Ubugome buragwiriye, mitima mibi iragwiriye Yesu Kristo, imitima yanduye, nyemerera yezwe nawe, tunganwe nawe. Imbabazi zawe nizo zikenewe zonyine. Na kera kose wari umunyembabazi. Kristo uracyarambuye amaboko kugira ngo umuntu wese uciye bugufi wemeye kumeneka umugirira imbabazi. Nyakubahwa Mwuka Wera, mufasha mwiza. Muri aka kanya ndasenze, sengeye abapapa, abamama, abasore, abakobwa, abo turi kumwe muri uyu mwanya, buri wese mu cyiciro barurirwamo umubonamo. Apana icyiciro buri wese abantu bamubonamo, ahubwo icyiciro we Mana ubonamo buri muntu. Nugira imbabazi, wumve gusenga kwacu, wumve kwinginga kwacu. Ngera utanga izindi mbaraga, ngera utanga imbaraga buri wese akeneye, imbaraga z'Umwuka Wera w'ubwenge. Mwami Imana, ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Hereza abantu kundi kujijuka, kuzinukwa ibyaha. Nyemerera usuka Umwuka Wera w'urukundo, Mwami Yesu. Umuntu wese yongere akunde mugenzi we nkuko yikunda. Ongera usuka imbaraga z'Umwuka Wera wo kwizera guhamye kandi gukwiriye. Ongera usuka Umwuka Wera wo guca bugufi.
mubiri, ngera usuka umwuka wera wo kwirinda, ngera usuka imbaraga z'umwuka wera wo gukiranuka, ngera usuka imbaraga z'umwuka wera wo kukumvira, kuko abumvira Uwiteka nibo bazarya ibyiza byo mu gihugu. Icyo gihugu rero turagitegereje, ari cyo gihugu tuzaba ubwo tuzaba tuvuye muri uyu mubiri. Ndasengeye buri wese kugira ngo ubugingo bwe burindwe, wemera gusabana nawe mu buryo bwo gutandukana n'ikibi. Ubugingo reka butunganire kuzabona Imana, reka bugingo burindwe kuzabona Imana, reka bugingo topaya zaya, reka bugingo arindwe, bugingo turasaba imbaraga zo kurinda ubugingo, kuko nibwo buzabona Imana, nibwo urufatiro rw'ubu buzima. Mwami Imana, iyo ubugingo butunganye umuntu agubwa neza, ubugingo iyo bumeze neza umuntu aba ameze neza. Ngaho rero nubane natwe muri none na hazaza, tuhashyize mu biganza byawe, nkuko wabanye natwe ahashize, muri none ntutube kure, no mu hazaza tuhashyize mu maboko yawe. Ntaba ari twe ahubwo izina ryawe riba ari ryo rihabwa icyubahiro. Urakoze Data, turagushimiye, icyubahiro n'ikibi cyawe. Amina.